bagamo yuko mukunda iteka iyo shefu yatwicazaga mu makarasi namusabaga ko yanyicazanya nawe igihe twabaga tutari kumwe numvaga ntameze neza nigaga nta wanjye warankururaga cyane kubera ko naramukundaga ntekerezaga yuko ari urukundo ruzagera kure nyamara nigaga mu wa kabiri numvaga ari we wenyine buzima bwanjye sinamenye ko yari amarangamutima yanshukaga nari nzi ko ndi mu rugo nibwiraga yuko bizagenda neza aho kenshi na kenshi iyo yatahaga mbere yanjye numvaga ntameze neza akenshi na kenshi ngataha mbeshya ko ndwaye haburaga gato ngo ndware depression kenshi iyo nabaga ndi mu rugo nibereye muri gusa nta handi umutima wanjye wabaga uri iyo ababyeyi banjye bansangaga mu bwose bwabaga buri muri we ibitekerezo byanjye byose byabaga biri muri we nkibwira yuko ari urukundo ruzagera kure umunsi natashye ndira mbabaye cyane mfite agahinda kenshi hari ku munsi wo kuwa gatanu ubwo akenshi na kenshi mu masaha ya nyuma ya saa sita tutagiraga karasi twabaga turi muri gahunda zitandukanye zo gukora amasuku ubwo nibwo yahitaga ataha mbere yanjye rero nkasigara nibaza uburyo tuzongera guhura ku wa mbere ubwo nibazaga kuri uwo wa gatanu no ku wa gatandatu no ku cyumweru iminsi ibiri nkumva ni nk'imyaka 20 yuko ari amarangamutima yacu urukundo nyarukundo iminsi yagendaga ishira ababyeyi banjye bagiye babibona bakabona ko ntameze neza bakabona ko natuje iteka abanyeshuri twigana bambazaga ikibazo mporana bavugaga ko mpora ndwaye kubonaga meze nkaho ntameze neza rimwe na rimwe hari igihe yavuga ku ntebe twicaragaho akajya kuyicarana njye nyamara ntawe wigeze amenya impamvu yabinteraga ahubwo yari amarangamutima yanshukaga zima nari nzi ko ari urukundo ruzagera kure ariko sinzibagirwa ikintu cyambayeho rimwe mu buzima ni ikintu cyanteye kwicuza iyi ni episode ya mbere rero y'ubuzima bwanjye reka ubu icyo tuzabagezeho uko byakurikiyeho nyuma uko twatandukanye n'uko nabigenje kugira ngo nongere kwiyumvamo nk'umuntu muzima